aho nagira ngo mpere ku kintu kimwe cya semantique dukunda kuvuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbona icyo gisobanuro dutanga mu nyito idahuye nuko bayita République démocratique du Congo. Ubwo ni ukuvuga ni Repubulika ya Demokarasi. Twe tuvuga ko ikiharanira kandi bo bumva barayigezeho. Mu nyito rero tuyubahe tuyite Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nubwo tuzi neza ko iyo demokarasi ntayo bagezeho. Imiterere ngengabitekerezo ya jenoside muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagiye babivugaho bagenzi banjye. Nagira ngo mpere kuri mu ntangiriro yayo ariko ntajya mu bukoroni uko byavuzweho. Hari bagiye bayubaka mu buryo bayubatseho rero ideology yose igira ibyishingiraho. Kimwe mu byishingiyeho ni icyitwa Empire Himatutsi, kuvuga ngo abatutsi n'abahima bafite umugambi wo gutsemba ubundi bwoko bwo muri aka karere bagashinga ubutegetsi bw'abahima n'abatutsi. Icyo kintu cyarubatswe kuva muri 1994 kugeza na n'ubu nicyo gikomeza kugira imizi yacyo. Noneho rero mu kwerekana ko abatutsi bafite uwo mugambi mubi wo gukorera jenoside abandi, baremye n'abavictime, ni ukuvuga abazakorerwa iyo jenoside babita ababantu. Ni ukuvuga ko bahimbye ideology imeze neza nk'iyari mu Rwanda Hutu-Tutsi, ubu bahimbye Hima-Tutsi Bantu. Ababantu rero bagashishikarizwa ngo kwishyira hamwe bakarwanya uwo mugambi w'abatutsi n'abahima. Abo babantu babafata nk'abantu bo mu bihugu bitandukanye, Cameroon, Zambia, Zimbabwe, nka za ndeshyo n'imiterere y'umubiri nk'uko ababirigi babipimaga. Nicyo rwose bagarutseho. Ibi rero binatuma koko hari n'abanyafurika babyumva bakanabyemera. Iyo urebye mu gihugu cya Cameroon biganjemo cyane, no muri South Africa, Zambia, Malawi, bumva ko nabo bagomba kwishyira hamwe bagaharanira uko kwirengera kw'ababantu kuko bugarijwe n'abahutu. Bikagera muri Cameroon niho birakomera cyane, kuko Cameroon ifite abayobozi abize n'abanyamakuru bari inshuti ya leta Habyarimana, bari mu witwa Jacques Roger Bobo yahagarariye umuryango w'abibumbye hano mu Rwanda muri 1994, ni wari intumwa y'umuryango w'abibumbye mu Rwanda. Uwo ni umuntu wanga RPF cyane, wanga perezida wa Repubulika Paul Kagame. Hari umunyamakuru ukomeye mujya mukurikira witwa Alain Foka, yakoze kuri radio mpuzamahanga y'Abafaransa, ashinzwe ikiganiro Le Débat Africain, ubu yashinze YouTube ye ikorera Kinshasa. Ni umuntu urebwa cyane, aba bantu bahabwa amafaranga na leta ya Tshisekedi. Hari abandi banyamakuru barimo Marie Roger Birowa, afite ikinyamakuru cyitwa Africa International, uwo nawe yari umuntu wa Habyarimana ku buryo buzwi. Hari uwo mumaze kumenyera Charles Onana, ubu nakorana n'inzego z'Ubufaransa. Charles Onana amaze kwandika ibitabo byinshi, harimo 5. Kimwe muri byo nimba hari n'inyito yacyo, murumva urwo rwango rw'abatutsi nuko kwishyiramo kw'ababantu uko bimeze. Igitabo cyasohotse muri 2009 yise ngo C'est tuer Tutsi au cœur de la tragédie congolaise, ngo abo bicanyi b'abatutsi mu mutima w'amarorerwa abera muri Kongo. Bega ni teori iganisha ko ibibazo byose bibera muri Kongo, ubwicanyi n'abatutsi babitera, nibo bagashoza ntambara. Ngiyo teze rero ihari iremereye. Igitabo cya nyuma Onana aheruka kwandika muri 2019 agerageza, hari terime senateri Dusingize Mungu akunda yita gutagatifuza. Onana nawe muri iki gitabo cye atagatifuza operation Turquoise y'Abafaransa, garagaza ko rwose yari ntagatifu, yari nzima, ikibazo ari abatutsi. Iki gitabo ni naho yavuze ko jenoside yakorewe abatutsi ntayabaye, ni nacyo cyamuviriyemo kuba urukiko rwo mu Bufaransa mu kwezi kwa 12 niwe wa mbere wakatiwe ku cyaha cyo gupfobya no guhakana jenoside. Yarajuriye, ariko byibura ubu urukiko rwamwemeje icyo cyaha. Ibi rero ni ngombwa ko iyi teori tuyumva n'ingengabitekerezo aho ishamikiye naho ishingiye no kwiteye, nibyo mvuze mu nshamake. Yatangiye ite rero? Mu gutangira buriya hari igikorwa leta Habyarimana yakoze, ndetse n'Akayibanda, ariko Habyarimana arakiremereza cyane, cyo gushaka kujyana ideology ya rubanda nyamwinshi ari mu Rwanda bakanayijyana muri Kongo. Kubera ko muri Kongo
Masisi Rucuru hari igice gituwe n'abahutu kubera amateka n'abatutsi, ariko cyane cyane hari n'impunzi z'abatutsi zo muri 59, 60, 61 na 2 na 3 zajyanywe ibibwe naho ni muri Kongo, zirahatuzwa. Benshi bashobora no kugukora bagira amafaranga, bitera impungenge leta Habyarimana, bituma muri 80 yumvikana na Mobutu bahashinga ishyirahamwe muzi ryitwa Magrivi, Mutuelle des Agriculteurs du Virunga. Ni ishyirahamwe ryahuzaga abahutu bo muri Kongo rigamije gufasha leta y'u Rwanda kujya bagenzura, banakumira, banarwanya abatutsi bo muri Kongo ndetse n'impunzi z'abanyarwanda abatutsi zahajyanywe harimo ahibibwe nababwiraga. Iyi Magrivi rero yakoreshwaga n'inzego z'iperereza z'u Rwanda, igahabwa amafaranga na leta y'u Rwanda kubwa Habyarimana, yashinzwe mu mwaka wa 1980. Ideoloji yayo nayo igenda ifata imizi no mu bize b'abahutu bo muri Kongo. Guverinoma yakoze jenoside n'ingabo zayo zimaze gutsindwa zihageze, murumva ko muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo gatoya bahasanze ideoloji ya Magrivi ihafite imizi, ifite n'abayishyigikiye banakomeye. Yakoze iki rero? Nicyo nacyo gikwiye gusobanuka mu rwego rw'amateka. Kuba guverinoma, ingabo zayo n'ibikoresho bakoresheje muri jenoside bambuka bakajya hanze mu kindi gihugu, bakakirwa, bagashyirwa ku mupaka, ni ikintu kidasanzwe kitigeze kigira ahandi kiba mu mateka y'isi. Noneho ariko icyo leta ya Kongo yakoze ririmo ikosa rikomeye, ndetse n'umuryango mpuzamahanga wose ukaba ubifitemo uruhare, ni ugutuma iyo guverinoma n'ingabo zayo bongera bakubaka inzego nk'uko bari bazifite mu Rwanda, bakanakomeza iyo ideoloji yabo y'urwango ku mugaragaro. Ngiye kubaha ingero. Icyambere, guverinoma yarongeye yubaka indi guverinoma, yise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, bayishinga ku itariki 30 z'ukwa 10 1994. Yari igizwe na ministere 6, hiyongeraho minisitiri w'intebe na perezida wa repubulika. Ngiye kubababwira, perezida yari Sindikubwabo Theodore, minisitiri w'intebe Yohani Kambanda, minisitiri w'ubucamanza Stanislas Mbonampeka, minisitiri w'imibereho myiza n'impunzi Karikiste Karimanzira, minisitiri w'itangazamakuru Joseph Karinganire, minisitiri w'ububanyi n'amahanga Jerome Bicamumpaka, minisitiri w'umutungo n'ibikoresho Innocent Habamenshi, minisitiri w'ingabo Colonel Atanazi Gasake yungirijwe na Colonel Bagosora Theoneste ndetse na Colonel Aloyizi Baranyeretse. Mwumve, gushinga guverinoma mu kindi gihugu kandi abantu bitwa impunzi, iki ni ikintu kitabaho, ni amakosa ku rwego mpuzamahanga aremereye. Icya kabiri, bamaze kubaka guverinoma banashyizeho n'ingabo, yewe n'ingabo zihabwa ubuyobozi nk'uko byari bimeze mu Rwanda n'inzego zabwo. Ingabo zabo zashyizeho wari uzikuriye, muramuzi, General Augustin Bizimungu, agakorera i Goma, akaba yari yungirijwe na General Gracian Kabirigi we wari Bukavu. Noneho etat major yose yari ifite abasirikare, abofisiye bakuru 8 bungiriza abangaba, barimo Colonel Renzo Tarsis, Lieutenant Colonel Sengyumva Anatole, Colonel Ntiwiraga Baroyizi, Lieutenant Colonel Ndahimana Jean Marie Vianney, Lieutenant Colonel Bahufite Juvenal, Colonel Murasampongo Joseph, Lieutenant Colonel Sebahira Antoine na Lieutenant Colonel Rwamango Augustin. Iyi etat major rero iyo yanashyizeho amashamane nk'uko yari ameze mu Rwanda mu buyobozi, iyo bitaga G1, ubwo ni G1, G2 yari ishinzwe intelligence, G3 na G4, nazo baziha abayobozi ngiye kubabwira kugira ngo mwumve structure. Iyo G1 yayoborwaga na Colonel Murasampongo Joseph yungirijwe na Lieutenant Colonel Nubaharora. G2 ishinzwe Lieutenant Colonel Bahufite Juvenal yungirijwe n'abamajoro 3, Hategekimana Vena, Nzabonimpa Joseph na Bizimana André. Hakabamo kandi Major Neretse Emmanuel wari ushinzwe iperereza rya gisirikare muri Afurika y'Iburasirazuba, Major Twambaza Loyizi wari ushinzwe iperereza rya gisirikare mu Bubiligi. Umve ko bashyize n'inzego hanze kandi ibihugu byari bibizi. Nta kuntu Bubiligi butari buzi ko Major Twambaza Loyizi ashinzwe intelligence ya Exfar iwabo. G3 ikayoborwa na Lieutenant Colonel Sebahira Antoine yungirijwe na Major Engineer Ntirikina Faustin. Uyu Ntirikina Faustin aba mu Faransa Strasbourg, numwe mu bayobozi ba FDLR, yandika ibitabo kuko yarize, ni umuhanga, muzamubona ku mbuga nkoranyambaga tukanasebanya. G4 Lieutenant Colonel Rwamango Augustin yungirijwe na Major Terera Hospirien. Izi ngabo rero izo urumva ni izari muri Kongo, izo muri Tanzania nazo bagerageje kuzihuza,
bazishinga umumajoro witwaga Mutsinzi François Xavier yungirijwe na kapiteni Kazabavaho Prudence, Liyetona François Mugabo, Majoro Himbana Paul na Majoro Rurangwa André. Hanyuma muri Tanzania bashyiraho n'uwari ushinzwe guhuza ingabo ziri muri Tanzania n'iziri muri Congo, Liyetona Colonel Antoine Sebahire. Ntabwo barekeye aho mu kwiyubaka, ingabo zanashyizeho noneho na serivisi y'ivugabutumwa. Ivugabutumwa yari ishinzwe abo bitaga abawomoniye, abapadiri 6, ntabwo ari bakeya. Padiri 6, Kabarira Martin, Hategekimana Antoine, Sebahinda Anacleti, Mubirigi Stanislas, Placide Duhirimana na Emmanuel Munyakazi. Banashinga ibinyamakuru kugira ngo iyi propaganda ijye ibona uburyo ikwirakwizwa. Ibinyamakuru hari byari mu Rwanda byakomeje byandikirwayo, hari nka Kangura, ariko bashyizweho n'ibindi bishya n'amazina bagiye babihaninya ngiye kuyababwira murumva n'icyerekezo bari bafite. Hari ikinyamakuru cyitwa Umucunguzi, bakagira icyitwa Ibohore, icyitwa Ijwi rya Rubanda, icyitwa Dushikame, icyitwa Bazumva Ryari, Intashyo n'ibindi. Ibinyamakuru birabumvisha aho ideoloji yaganaga n'icyerekezo bari bafite, uhereye no ku mazina yabyo ubwabyo. Ntabwo rero barekeye aho, izi nzego bamaze kuzubaka noneho bashinze ishyaka rya politike. Iri shyaka rya politike mu kurishinga bafashijwemo na komisiyo y'ibihugu by'u Burayi, bafashwamo n'igihugu cy'Ububiligi, yewe bafashwamo n'abamisiyoneri Gatulika. Ishyaka bashinze ryitwa RDR, Rassemblement pour le retour de la démocratie et des réfugiés au Rwanda, ritangira ku mugaragaro ku itariki 3 z'ukwa 4 1995, naryo rihabwa komite. Perezida waryo yari François Nzabahimana. Uyu François Nzabahimana avuka mu karere ka Huye, yahoze ari minisitiri w'ubucuruzi muri guverinoma ya Habyarimana kugeza 1992. Yungirizwa na Aloys Ngendahimana nka vice perezida wa mbere. Vice perezida wa kabiri Claver Kanyarushoki, arazwi Kanyarushoki yabaye ambasaderi w'u Rwanda i Bugande, ubu mu Faransa. Hakaba Innocent Butare, umunyabanga nshingwabikorwa. Charles Nderehe ntaho ntuye, yari komiseri ushinzwe politike, uyaba mu Buholandi, nawe ni umuntu kimwe na Ntirikina baremereye cyane mu gusebya u Rwanda, mu gukwiza ingengabitekerezo ya jenoside n'undi rwango. Hakaba uwiyitaga Krizi Nzabandora, ariko uyu Krizi Nzabandora si ryo izina rye ni Joseph Bukeye. Bukeye nawe abakoresha imbuga nkoranyambaga muramubona cyane mu Bubiligi, arandika ibintu bibi. Hakaba n'uwitwa Yoram Mushimiyimana wahoze ayobora Air Rwanda, uyu ni wari umuhuzabikorwa ushinzwe ibikorwa bya RDR muri Afurika yose, we yari afite icyicaro i Nairobi. Reka mpagarare kuri structure ubwayo. Murumva structure imeze itya kugira ngo igende yubakirwe mu gihugu duturanye. Icyo gihugu abategetsi bacyo bareke structure yiyubake mw'ubu buryo, amahanga bireke bikore, bazi neza ko ari leta yakoze jenoside iri ku mupaka w'u Rwanda, ifite ideoloji yo kugaruka kongera gusenya u Rwanda no gukora jenoside. Aha harimo ikosa ry'amahanga rigaragara, badakwiye no gukomeza kwirengagiza mu buryo ubwo aribwo bwose no gukangisha ibihano bahora batugezaho. Nge noneho rero mu buryo RDR imaze gushingwa nk'ishyaka rya politike, iyo yakoze ite, yubakiye ku yahe mahame? RDR yanditse igitabo twakwita nka constitution kinini cyitwa Umurage w'Amateka. Iki kitabo cyitwa Umurage w'Amateka niyo ye constitution yabo, irimo ibyo bagomba kujya bakora, uburyo bazajya babikora, uko bazakora kampanye, uko bazakora ubukangurambaga. Bagaragaje rero ko bazajya bemeza ko nta jenoside yabaye mu Rwanda, ko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda bwatewe na FPR Inkotanyi, kandi FPR ko ariyo yabukoze. Ikindi ko umubare w'abahutu wishwe ari munini cyane kurenza uw'abatutsi bavugwa. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, bashyiraho gahunda yo kuvuga ngo ubwo amahanga ariho atangira gushyiraho urukiko mpuzamahanga, tugomba kwiga strategy yo kuzakoresha urwo rukiko kurwinjiramo. Ikindi, gukoresha itangazamakuru. Reka rero mbigemo nanone mu magambo avunaguye. Mw'icyo kijyanye nuko bazajya bavuga amateka, dore uko babyanditse mu gace gato cyane. Babwira ko abanyamuryango ba RDR bazajya bavuga amateka mu buryo ngo urupfu rwa Perezida wa Repubulika Habyarimana rwiyongereye ku bundi bwicanyi bwa FPR Inkotanyi, byatumye abahutu bumva ko bagiye gushirira ku icumu, bararakara,
umve hano bariho baraburizamo umugambi wa jenoside wo gutegura gutsemba abatutsi bavuga ko abahutu barakaye kubera ishwa rya Habyarimana. Amoko yahise asubiranamo, intambara ikwira igihugu cyose, abahutu biraye mu batutsi barabica nta guhitamo. Ubwo inkotanyi nazo aho zanyuraga zagendaga zitsemba icyitwa umuhutu cyose. Amahanga yo yemeje ko mu Rwanda habaye itsembabwoko ry'abatutsi, ariko akibagirwa ko abahutu nabo bapfuye ari benshi ndetse kurusha abatutsi. Aka gace mfashe gato cyane murumvamo ideoloji yose yabo uko imeze, guhakana umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi, gushyira responsabilité ku nkotanyi, noneho no kuvuga ngo aho inkotanyi hose zanyuze zaje zitsemba abahutu, abahutu bishwe nibo benshi. Ibi rero byarafashe. Iyo ureba abasebya u Rwanda, abakwiza jenoside, ingengabitekerezo ya jenoside ku mbuga nkoranyambaga, ni iki bariho bigisha abaturage, ni iki bigisha cyane cyane urubyiruko, kuko bazi ko urubyiruko nyine rwari rutaravuka ntibari bahari, kubabwira ngo inzibutso mubona ngo zuzuyemo abahutu. Ibi mbabwira ni ukuri, nibyo padiri Rudakemwa yirirwa yigisha. Iyo ubona rero umuntu w'umupadiri wigisha kuri YouTube 2 mu cyumweru yambaye koro romeka kandi kabo kabaranga karanga bwa butagatifu, abantu barabyemera. Anabivugana rwose ikintu cy'impuhwe, kwerekana ko abatutsi ari babi cyane, akageranya abatutsi nka Hitler, yumvisha abahutu bose ko bakwiye kwishyira hamwe bakarwanya inkotanyi kubera ubwo bugome bwazo zihishe. Dore RDR niyo yabitangije, ibi bigenda bikwira gutyo. RDR rero noneho yashyizeho amatsinda abiri. Itsinda rimwe ritangira ku itariki 23 z'ukwa 12 1995, barishinga kureba uburyo bayobya ubutabera mpuzamahanga. Iri tsinda riyoborwa n'uwitwa Hitimana Rora, ritanga raporo yaryo kuri iyo tariki mbabwiye. Aha ni igihe batangiye raporo, mumbabarire. Raporo bayitanze ku itariki 23 z'ukwa 12 1995, ariko babashinze mu kwezi kwa 12 muri 1994. Nimumve ko bakoze hafi umwaka wose. Bemeza rero iki? Bemeza ko icyambere bakwiye kwegera abavoka mpuzamahanga bazwi bari inshuti za Habyarimana, by'umwihariko b'Ababiligi. Noneho biranatangira birakorwa, begera umwavoka witwa Luc de Temerman, witwa Yohani Schills. Abo ni Ababiligi, noneho babaha icyicaro i Nairobi, barabahemba, batangira kwegeranya uburyo bazarengera abajenosideri mu rukiko rwa Arusha rutaranatangira. Hanyuma banemeza yuko bakwiye gushaka akazi mu rukiko mpuzamahanga, cyane cyane bakanavugaho akazi serivisi bazagashakamo, serivisi y'ubusemuzi na serivisi y'iperereza, cyane cyane iperereza rigamije gukusanya ibimenyetso birenganura abashinjwa. Izo serivisi kandi uko nimuzazireba cyangwa nimwe mwarabikurikiye, abanyarwanda binjiyemo cyane. Noneho ubusemuzi, abizi indimi ntibari benshi. Umuntu abizi icyongereza, umunyarwanda yazavuga mu kinyarwanda za terime z'icyongereza n'igifaransa akazihindura akazita ukundi. Tuvuga urugero gukora, iyo se niko ajya Butare akababwira ati nimukore, yabaga ababwira ati nimwice. Noneho abasemuzi b'u Rwanda bo yaba ari Arusha akavuga ati sindi ku bwabo, umutangabuhamya avuze ko sindi ku bwabo, yagiye Butare ababwira ngo nimujye ku kazi, mujye mu mirimo yanyu, mujye mu mirima. Akabagoretse neza neza igisobanuro cy'ijambo gukora. Nguko uburyo abasemuzi barusha bangije imanza, bigatuma hari na bamwe rwose bigirwa bere bakavuga ko umushinjacyaha abarenganya. Ikindi, kwinjira mu itangazamakuru. Bemeje kwinjira mu itangazamakuru, nanone babisohoye mu nyandiko yasohotse ku itariki 3 z'ukwa 10 1996, yiswe Redynamisation de la campagne médiatique. Ni inyandiko yanditswe n'uwari ukuriye itsinda Lieutenant Colonel Juvenal Bahufite. Ni umunyabyumba. Juvenal Bahufite yabaye ku Gisenya bibyumba, ni umuntu w'umujenosideri ruharwa. Yemeje rero yuko mu gukoresha itangazamakuru, birasobanura ngo kongera umurego mu itangazamakuru, mu ikoreshwa ry'itangazamakuru, nicyo bivuga. Bagennye uburyo bazajya begera abanyamakuru b'Abanyarwanda bakora radio mpuzamahanga, kugira ngo babifashishe mu gukwirakwiza ideoloji ya RDR nababwiye. Banavuga amazina yabo, bavuga Etienne Karekezi, Augustin Hatari,
Focus fashaho na Thomas Kamirindi bakoreraga ijwi rya Amerika, n'ubu baracyahari uretse wenda Augustin Hatari, menya Focus fashaho na Augustin Hatari, ariko Karekezi na Kamirindi barahari. Karekezi we Etienne ni nawe uyobora ishami ry'itangazamakuru. Iyo uganire n'abanyamakuru b'ijwi rya Amerika muri mwembi, bamwe barabimbwira ntibajya bakoresha inyito ya jenoside yakorewe Abatutsi na rimwe, no mu gihe cyo kwibukana ryari barakubwira bati umuyobozi wacu yarabitubujije, Etienne Karekezi yarabitubujije, turamutse dukoresheje iyo nyito dufite riske yuko akazi tugatakaza. Ati rero nubwo tubyemera turahitamo kugendana n'umurongo editorial wacu. Ni Etienne Karekezi watanze ayo mabwiriza abanyamakuru bari kubwira rwose. Ariko Etienne Karekezi anakora recruitment ku bandi banyamakuru bato abona bahuje ideology nawe. Sinshaka kuvugira amazina hano, ariko nimuzajya mukurikira ibiganiro bimwe na bimwe byo kwijwi rya Amerika, namwe muzabiyumvira abanyamakuru babogamye abona abantu ba Karekezi kubivuga ku mugaragaro byo nta kibazo biteye, kuko niyo radio ikwiye guhindura umurongo nayo. Bakavuga n'abandi rero kuri BBC bavugaga ari Yusufu Mugenzi na Venus Nshimiyimana. Ari Yusufu Mugenzi muzakurikire ibiganiro yagiye atanga mu mvo n'imvano mu gihe kirenga imyaka 10, byari ibiganiro bipfobya jenoside yakorewe Abatutsi, bisebye FPR Inkotanyi, bisebye ubuyobozi bw'u Rwanda, bikwiza amacakubiri. Mbega iyi ngenga bitekerezo ya jenoside tubona no muri Kongo ubu ngubu, imvo n'imvano ya Ari Yusufu Mugenzi yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Mu minsi ishize, si minota ko bambwira ngo irarangiye, niba bayihoreye gato ndihuta ntabwo ndi burambirane. Mu minsi ishize nigeze gukora Twitter nerekana uburyo dukwiye kujya dukoresha ikinyarwanda neza, tukakivuga uko bikwiye. Ari Yusufu Mugenzi arandika ati mu ikoreshwa ry'ururimi rw'ikinyarwanda we Bizimana ndagushyigikiye, atari ko ndakwanga. Ati ndakwanga amateka yawe uvuga byo ndabikwangira, nta kindi anyangira yuko uruhare rwe mu biganiro by'imvo n'imvano. Nigeze kujya iwabo Ikiziguro niho avuka, ntanga ikiganiro nerekana uburyo imvo n'imvano ya Mugenzi ikwiza amacakubiri, ironda bwoko n'urwango. Nibyo anyangira, ariko tekereza umuntu uvuga ngo ndakwanga akabyandika kuri social media ari umunyamakuru, mwe mutekereza ari byababitse muri we. Hanyuma bakavuga ikindi kinyamakuru cyitwa Canal Afrique, Gerard Gatare cyakoraga muri Afurika y'Epfo, Balthazar Nduwayezu, Agence Rondere Arusha. Aba bose bari mu murongo wa RDR na FDLR. Bon, noneho rero ingenga bitekerezo ya jenoside uko yagiye ishyirwa mu bikorwa, nshigaje ingingo ebyiri gusa mu minota mikeya, uko yagiye ishyirwa mu bikorwa nabwo biratangiranya n'imyaka ya RDR. Duhere muri ku itariki 28 z'ukwa 4 1995. Aha ngaha nibwo inteko ya Kongo, inteko ishinga amategeko, yafashe icyemezo cy'uko abanyamurenge atari abanyekongo bagomba kuhava. Noneho bikurikirwa n'uko ari vice guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo witwaga Ruwasingabo Rwabangi, yafashe icyemezo ku itariki 7 z'ukwa 10 1996 cyo kwirukana abanyamurenge muri Sud Kivu. Barabirukana, bamwe baza mu Rwanda, abandi bajya i Burundi, ndetse abi Burundi bo mwarabikurikiye mu nkambi yahitwa Gatumba barishwe ku itariki 14 z'ukwa 8 2004. Ibyo byose n'ubu amahanga ntabivuga. Impunzi zikurikiranwaho zahungiwe zikicwa, murabizi ziciwe Mudende hano iwacu muri karere ka Rubavu n'ahandi. Muri 1998 muribuka minisitiri w'abanyamahanga wa Kongo ku itariki mu kwa 8 witwa Herodian Ndombasi ageranya Abatutsi yabise ngo ni vermine à éradiquer. Ni nk'ijambo ryakoreshwaga mu Rwanda rivuga ngo ni inyenzi zo gutsemba, zo kuvana vermine. Kabila nawe ubwe niwo mwaka yatangiyemo nka perezida wo gukorana n'interahamwe kuziha intwaro, noneho no kurokirita rero kujya mu mpunzi z'abanyarwanda gushakamo abasirikari bakabatwara. Ibi na HCR documentation nziza mujye muyireba, ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi ku itariki 25 z'ukwa 9 1998 wari umuvugizi waryo urihagarariye muri Kongo Brazzaville, Madame Judith Kumini, yatangaje yuko mu nkambi FDLR nako RDR icyo gihe na leta ya Kabila baza gukora recruitment y'abasirikare bakabatwara.
hanyuma ibyo byakurikiwe no kwica abantu benshi abatutsi. Hari icyobo cyavumbuwe Kisangani mu busitani bwa guverineri witwaga Yagisitoro. Hari indege y'abanyekongo b'abatutsi yashwanyagurijwe i Kinshasa ya kompanyi yitwaga Goma Air. Aha ni muri Kanama 1998. Hari abasirikare 148 biciwe mu kigo cya Kamina. Ibi byose ni muri uyu mwaka w'1998. Muri 1999 niho rero hanatangiye imishyikirano noneho hagati y'abarwanyaga ubutegetsi bwa Kabila barwanya iyicwa bakoraga. Iyi mishyikirano iraba, ubwo simbijyamo cyane, baza kwemeranya uburyo intambara igomba guhagarara. Bemeranya ku ngingo 6 ngiye kuvuga nihuta, ariyo y'amasezerano yasinywe ku itariki 23 z'ukwa gatatu 2009 hagati ya Kongo na CNDP. Icyo gihe Rurankunda biyemeza icya mbere ko CNDP ihindurwa umutwe wa politike igahabwa imyanya muri guverinoma, ingabo zayo zikinjizwa mu ngabo z'igihugu. Icya kabiri, guha agaciro amapeti yabo ya gisirikare. Icya gatatu, gushyiraho itegeko ritanga imbabazi. Icya kane, kubaka ubumwe n'ubwiyunge. Icya gatanu, kunoza imiyoborere myiza no gushyiraho uburyo bwo gukemura amakimbirane. Icya gatandatu, gushyiraho uburyo bwo gucyura impunzi no gusubiza abantu mu byabo. Icya karindwi nacyo cya nyuma, kuvugurura igisirikare n'igipolisi no gushyiraho komisiyo y'amatora yigenga. Ibi byose bemeranyijweho, na n'ubu nta na kimwe kigeze cyubahirizwa. Mbivuze kugira ngo izi ngingo muzumve, mumenye ibizigize n'igituma M23 yarahagurutse ikongera ikarwana. Nuko hari amasezerano ari clear avuga ibigomba kubahirizwa, ariko ngira ngo mwabyumvise nta na kimwe leta ya Kongo yigeze yubahiriza. Ubu ngubu noneho tuvugana nawe, ingengabitekerezo ya jenoside noneho iteye ite? Igishya cyiyongereyemo nuko noneho ingengabitekerezo ya jenoside mu karere isigaye ikwizwa, iyamamazwa n'abakuru b'ibihugu. Umukuru w'igihugu Burundi, n'umukuru w'igihugu cya Kongo. Mbere byacaga mu imitwe ya politike, ariko nanibagiwe no kubabwira ko buriya RDR imaze kuvaho yasimbuwe na FDI inkingi. FDI inkingi iyoborwa na Nderehe nigeze kubabwira. Hanyuma Nderehe ajya mu Buholandi asimburwa na Ingabire Victoire Umuhoza. Ingabire Victoire Umuhoza ava muri FDI inkingi ashinga rya rindi rye ryitwa Darufa Umurinzi. Gutandukanya Ingabire rero wa Darufa na FDR na RDR nta tandukanyirizo rihari mu by'ukuri. Icyo gishyira nicyo nababwiraga. Ngiye kubaha ingero ebyiri. Noneho n'abakuru b'ibihugu bafashe intambwe yo kuba ari bo bigisha ingengabitekerezo ya Himatutsi Empire. Muribuka Perezida Ndayishimiye aza hirya hangaha hafi yo mu Kirundo muri komine yitwa Bugabira mu kwezi kwa 2 2025 kwezi gushize, aravuga ati umubanyi mubi murazi ko ariho araduhigira. Mugabo maze kumugabisha, uzatuvyoga tuzamuvyoga. Emwe mube mwitegura ntimugire ubwoba, muvuga mwitegure kujya kwica. Barya turaziranye. Aho ndeba hariya ni mu Bugesera, kuva ku ntwaro ya cyami ntibigeze batunesha, ubu niho badushobora. Murabibutse izina ryo mu Kirundo aho ryavuye. Tuzaraba neza, noneho ntimuzaba muri mwenyine. Twese n'uw'Inyanzarake hariya ku rubi rwa Tanzania zaza, azoba ari ahangaha. Twese abarundi twese ntituzemera gupfa nk'abanyekongo. Ipusha abantu bakitsa nk'ihene. Ngira ngo murabyibuka ibyo bintu. Mukuru w'igihugu yaje akavuga ibi ngibi, abaturage urwango rwabuzwa n'iki kuremera. Noneho rero munibuka nanone Minisitiri w'Ubucamanza wa Kongo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaje igoma, Constant Mutamba, tariki 24 z'ukwa 11 2024 ajya muri gereza ya Goma. Mwabonye izo video. Noneho mu Giswahili simbivuga kuko nzi igice cyane, ariko bimwe mu byo yavuze dore uko message yatanze. Ati abantu mwese mukoreshwa n'u Rwanda n'uriya Kagame tuzabakanyaga mwese. Igihugu cyacu ntigishobora kwigarurirwa n'abanyarwanda kandi turabanzi. Ubwo Minisitiri w'Ubucamanza afashe abanyarwanda bose abigize abanzi b'abanyekongo. Igihugu cyacu ntigishobora kwigarurirwa n'abanyarwanda, turabanzi. Mumenye neza ko tuzabakanyaga mwese, na Kagame tuzamukanyaga. Namwe muvugana n'abanyarwanda n'uriya Kagame mumenye ko tuzamutsinda.
mwumvise inshuro ijambo gukanyaga abanyarwanda, gukanyaga Kagame rizamo mu butumwa buriho buhabwa abafunze. Noneho Patrick Muyaya, minisitiri w'itangazamakuru, mujya mumva cyane muramubona, mu kwezi ku itariki enye z'ukwa karindwi 2024 yagiye i Bukavu aherekeje minisitiri w'intebe. Noneho atanga ikiganiro kuri televiziyo yitwa Tele 50 Bukavu. Aha hajemo ikintu gishya ariko basanzwe bafite mu by'ukuri cyo kwita ko abatutsi ari abicanyi kandi aribo bayogoje akarere mu myaka 30 ishize. Yabivuze atya ati iyi ntambara tuyimaze mu myaka 30, hano turi ni Bukavu. Minisitiri w'intebe ntabwo yazanywe no gutanga icyizere gusa, yaje nk'umugore, umubyeyi, umuvandimwe mu gice cy'igihugu, muhumve neza, mu gice cy'igihugu aho umugore yababajwe bikabije n'ubwicanyi bw'abatutsi mu myaka 30. Kuvuga ko ibiba byose hano mu karere mu myaka 30 ishize, Patrick Muyaya abyise ubwicanyi bw'abatutsi. La femme a terriblement souffert des atrocités de Tutsi. Bon, ikindi rero mubona kigaragara, gukoresha abamerisoneri, kubona amahanga nta kintu avuga kuri kiriya gikorwa cyo gukoresha abamerisoneri. Abize amategeko mpuzamahanga barabizi, abamerisoneri nta nubwo amasezerano ya Geneva barengera mu ntambara. Umumerisoneri ufashwe ku rugamba ntabwo yemere no kuba yagirwa imfungwa y'intambara, bashobora no kumwica, si icyaha rwose. Ariko M23 y'abantu yarabafashe ntiyabica kandi ziko bitanemewe, nta nuzabibaza, ibanyuza ku rubibi rw'u Rwanda. U Rwanda rubaha indege basubira iwabo. Za komisiyo z'Iburayi ziterana, baba minisitiri w'ububanyi n'amahanga baterana badufatira ibihano, nta numwe wari wavuga kuri ilegalite yo gukoresha abacanshuro namba. Ikindi guha intwaro abasivile, kurokirita abamirise nkuko barukiritaga interahamwe mu Rwanda zigakoreshwa, ibi nabyo amategeko ntabyemera, ariko nyamara amahanga nayo yahise abyirengagiza. Ibi nabahera mbabare nahisemo kuhatinda mu birebana n'ingamba, namwe murazumva kuko ndiho ndazivuga ngaragaza izi fact. Ingingo rero yindi ikomeye nuko kuva pratikoma urebye kuva nko mu mwaka wa 2008 inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi, umuryango wa Afurika yunze ubumwe, umuryango w'ibihugu by'Uburayi wafashe ibyemezo byinshi byamagana FDLR, binasaba ibihugu byose kudakorana na FPR na FDLR, kuyambura intwaro, kubasubiza mu buzima busanzwe no kubafatira ibihano. Ibi nta mwanya mfite ngo mbasomere ibyemezo, muzareba icyemezo 1804 kifite detail cyane cya Conseil de Sécurité, inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi, icyemezo 1804 nicyo ku itariki 13 z'ukwa gatatu 2008. Mfate kamwe baravuga ngo duhangayikishijwe n'uburambe bw'ibyaha bibangamira uburenganzira bwa muntu n'ibinyuranyije n'amategeko mpuzamahanga bikorwa na FDLR, ex-FARC n'interahamwe n'indi mitwe yitwaje intwari ikomoka mu Rwanda ikora muri Burasirazuba bwa Kongo, kandi twamaganye by'umwihariko ibyaha byo gusambanya abagore n'abakobwa ku gahato bikorwa n'iyo mitwe. Bagakomeza bavuga ibihano bigomba kuyafatirwa n'ibyemezo. Iki kugeza n'ubu ntacyo bagikoraho. Indi ngingo nanone mu kanya gatoya, impuguke babandi bitwa ngo impuguke z'umuryango w'abibumbye zikorera mu Burasirazuba bwa Kongo, zitanga raporo mu muryango w'abibumbye. Izo raporo zikaba nazo zishingirwaho rimwe na rimwe mu gufata ibihano. Izo mpuguke zo zikora ziteye zite? Ubundi impuguke igomba kurangwa no kutabogama, igomba kurangwa n'ubunyamwuga, integrite. Izo mpuguke ngiye kubaha ingero kuri 3 muri bo. Uburyo babatoranya ngo abasanzwe bafite experience kuri Kongo. Ariko duhereye ku wa mbere witwaga Roberto Gareton. Roberto Gareton akomoka mu gihugu cya Chili, yabaye umuyobozi w'izi mpuguke guhera mu mwaka wa 1994 kugeza 2001. Ariko ni umuntu wagaragaje kubogama cyane, ndetse no mu nyandiko yagiye akora akabyerekana nta bitinya kubivuga. Nawe afite teori yo kuvuga ko abatutsi ngo bakoze coalition yo kugira ngo bigarurire akarere k'ibiyaga bigari, bategeke andi moko yose ahari, kandi ari impuguke. Yagiye abyandika mu nyandiko zitandukanye, ku buryo Kofi Annan we akiri umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye yagezeho kubera n'uruhare yari yaragize mu by'u Rwanda, asaba ko raporo za Roberto Gareton zigomba kujya zibanza zigahabwa u Rwanda, rukazitangaho avi, rukavuga icyo zibitekerezaho mbere yo kugira ngo zisuzumwe
n'inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi. Iyo procedure yari nziza, ariko ubu barabiretse. Ubu ntibakibikora, bandika ibyo bashaka bagahita banabishingira bafata ibyemezo. Nyamara uyu murongo Kofi Annan yari yaratanze uyu wari muzima. Reka nk'izo nyandiko zerekana ko uburyo Galton yarabogamye, hari inyandiko yakoze muri 1999 avuga ngo hariho ukwinangira k'umuryango w'abibumbye guturuka ku rugomo rw'akarengane gakorerwa Kongo, gaturuka ku gatsiko k'abatutsi b'abanyarwanda, abarundi n'abagande. Iyi ni ya empire himatutsi agatsiko. Undi rero witwa Steve Hague. Uyu Steve Hague yayoboye izi mpuguke kuva 2010 kugeza 2013. We ni umunyamerika. Uyu Steve Hague mbere yuko aba umuyobozi w'izi mpuguke yari yarakoreye imiryango za ONG cyane cyane za Kiliziya Gatolika nk'iyitwaga Jesuit European Social Center yakoreye muri Congo, yitwa Refugees International n'iyitwa Peace Appeal Foundation. Izi ONG ni shamikiye kuri Kiliziya Gatolika nazibabwiye. ONG nazo zakoraga raporo mbi zerekana cyane cyane ibibazo by'impunzi, ariko bakerekana ko ngo kuba impunzi ziri muri Kongo biterwa n'abatutsi bazirukanye iwabo. Hague rero afatanyije n'undi munyamerika mugenzi we witwa Stearns, Jason Stearns, bashinze sosiyete bakiri n'impuguke z'umuryango w'abibumbye, bashinga sosiyete company izajya ikora igenzura ry'icukurwa n'icuruzwa ry'amabuye y'agaciro. Iyo sosiyete bayishinga bakiri impuguke, bakavuga ko bazayikoresha nibarangiza akazi kabo ko kuba impuguke. Ariko murumva deja bariho barifashisha experience yabo, barifashisha document bafite nk'impuguke, bagateganya kuzashinga sosiyete muri Kongo. Banayita izina bayihaye bayise Projet de supervision indépendante des mines du Congo. Projet de supervision indépendante des mines du Congo. Numve impuguke ziriho ziranashaka akazi ko kuzagenzura muri Kongo. Abo bazaba impuguke zitabogamye koko? Abo murumva bazavugira u Rwanda kandi bariho bashaka uburyo bazakora akazi muri Kongo? Je pense que ni ngombwa izi element kuzigira bitari mu buryo bwa rusange, ariko tukareba na fact za nyazo. Uwanyuma ni nawe nsoreza w'umubirigi witwa Bernard Leroux. Leroux nk'ikirura, n'ubundi ni nacyo izina n'iryo muntu. Uyu Bernard Leroux ni umubirigi, yizanigisha muri kaminuza ya Anvers. Kaminuza ya Anvers irimo abantu baturwanya cyane, ni kaminuza ifite departement iyoborwa n'uwitwa Philippe Regens, wabaye umujyanama wa Perezida Habyarimana, niwe wakoze Constitution y'u Rwanda yo muri 78. Ni umuntu wanga u Rwanda, muzamubona kuri Twitter atukana ibintu bibi. Stephen Hague nako Bernard Leroux n'umunyeshuri we, ni nawe wamufashije kuzamuka no kwinjira mu mpuguke. Bernard Leroux ikimuranga we rwose atanahisha nuko anga Perezida Kagame. Yanga Perezida Kagame ku mugaragaro, arabivuga mu nyandiko ze, akabyita ngo je ne vais pas par quatre chemins, ngo sinca inzira enye ndamwanga. Ngo kandi mwangira yuko ngo ni dictateur, ngo ni totalitaire, ngo ni akoresha iterabwoba, ni umwicanyi. Mu nyandiko nyinshi rwose nshobora kuza kuba hatwitonze. Ndetse uyu Bernard Leroux mu mwaka wa 2004, Charles Michel icyo gihe yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, aza mu bikorwa byo kwibuka mu Rwanda. Aje kwibuka mu Rwanda, Bernard Leroux yanditse inyandiko yandikira minisitiri w'ububanyi n'amahanga, aramubwira ngo kuba ugiye mu Rwanda birababaje kubera yuko uzaha akaboko Perezida Kagame, kandi Kagame ni umwicanyi. Ati ibyo bintu yagahinda nk'umubirigi kubikubwira, kubona uzaha akaboko umuperezida w'umwicanyi. Ibyo yabyanditse muri 2004. Hanyuma agirwa impuguke muri 2012 ikora kuri Kongo. None se uwo muntu azareka kubogama gute igihe yandika n'inyandiko avuga ati umuperezida w'igihugu cy'u Rwanda ndamwanga? Umuryango w'abibumbye utoranya impuguke nk'iyo wo, ubushishozi bwawo ni ubuhe? Mu ngamba rero mutubaza no mu rwego rwa diplomasi, dukoresha buryo bwo kubaha facts zigaragara. Nubwo bazirengagiza, ariko turazidokimanta, tukazibashyira imbere, tukazibereka. Kandi iyo tuvugana Jean Kabari bababwire ntibabihakana kuko ntibabihunga. Niyo muri mu nama bakwereka ko babyemeye, ariko mwatandukana ubwo kubera inyungu bafite muri kiriya gihugu, ukumva imvugo yahindutse. Harimo abasenga mujye mu bisengero, ariko ya hypocrisie
iragaragara cyane. Bon, reka nsoreza aha. Ingamba rero dugomba gukomeza kugira, iya mbere ni nk'iki kiganiro turimo, gushyira hamwe. Uwashaka kudusenya hazahera ni ku bumwe bwacu. Nidushyire hamwe twumve yuko uru rugamba tugomba kururwana dufatanyije, turi hamwe rwose. Aha nta uzatumeneramo, ushaka kutumena n'undi. Ubumwe bwacu nibwaheraho tuba aricyo dukomeza. Ikindi dusobanurira abaturage imiterere y'iki kibazo, ibikigize n'ibikiranga, tubahumurize, ariko no kubasobanurira tubagezeho. Hanyuma hari n'ikibazo rero nanone cyitwa ngo cy'amabuye y'agaciro. Amabuye y'agaciro nabwo twashyizemo transparency, kwerekana amabuye y'agaciro acukurwa mu Rwanda. Hari amasosiyete akurikirana cyitwa traceability, ni ukuvuga inkomoko kuva aho ibuye ryacukuriwe kuzageza aho rigurishirizwa, rwose haba hazwi, kandi izo ni kampani mpuzamahanga zibikora. Hari umuryango uri hano regional ICGLR nawe urabikurikirana. Ibyo ni ibintu bizwi, ndetse iyo urebye n'amasosiyete ya mbere yashinzwe mu Rwanda mu mwaka w'1930 yashinzwe n'Ababiligi. None se Ababiligi bashinze sosiyete zicukura amabuye y'agaciro mu Rwanda bazi ko adahari? Inyigo zabo nizo za mbere. Dore ingero: 1930 bashinze Somirwa, Gatumba na Rugarama. 1933 bashinga Minetin ahitwa Muhinga. 1936 Minetin na Somuki, Rutongo, Musha. 1937 Rwinkwavu na Gifurwe. 1940 gutyo gutyo n'izindi. Ariko hari n'inyigo Ababiligi ubwabo batanze zigaragaza ubu bushobozi. Nsoza rero, noneho hari n'ikijyanye n'amategeko, kijyanye n'ubwirinzi. Aba banyamahanga bibagiza ko u Rwanda kimwe n'ikindi gihugu dufite uburenganzira ku cyitwa legitime defense, kwirengera. Legitime defense, legitime defense preventive, kwirengera icyago igihe bona kikugarije. Nkuko perezida wa Kongo avuga ati nzatera u Rwanda, nzajya gukora jenoside, nzabica. Ibyo ni mujya muri charite, amasezerano ashyiraho umuryango w'abibumbye, ku ngingo ya 51. Ingingo ya 51 rwose yemera yuko ingufu za gisirikare zishobora kwirinda gukoreshwa ku mpamvu z'inyungu rusange, intérêt commun. None siyo perezida Kisekedi avuga ngo nzatera u Rwanda mbice, Minisitiri Mutambati Kagame n'umwanzi wacu tuzamwica. Kwirengera ntabwo ari intérêt commun, si inyungu rusange. FDLR zigatera u Rwanda, iyo si inyungu rusange ziteganyijwe mu ngingo ya 51. Noneho ni ngombwa rero, ubwo sinshatse no kuvuga n'amasezerano mpuzamahanga yo gukumira jenoside. Iyo avuga incitation directe et publique à commettre jenoside, ni ukuvuga guhamagarira ku mugaragaro gukora jenoside. Kandi ako kanya hari imvugo za Kongo zihamagarira kwica abanyekongo batutsi ku mugaragaro, zihamagarira gutera u Rwanda ku mugaragaro. Amahanga ntacyo abikoraho, kandi aya masezerano ahari. Twebwe rero tunerekane yuko ibyo dukora biranagirana n'ibiteganywa n'amategeko mpuzamahanga.